Ikiguzi cy'umunezero. Season ya kabiri. Episode ya 13. Mu gice giheruka, Rosine natangiye gufatwa nabi kwa nyirakuru ubyarase. Twasoje atangiye kubona ko kuhaba bitazamworohera habe na gato. Amaherezo nayahe ikadukurikire. Nubwo se wa Patrick yarahaye umugore we Gasopo, gusa mama Patrick mu mutima we yumvaga atapfa kuva ku izima gutyo gusa. Urwango yangaga umukazana we rwe rwarakuze bigera naho yanga umwuzukuru we cyane. Yakundaga kwibwira ko nubwo umwuzukuru afite amaraso ye ariko afite nayo umukazana we yangaga. Mama Patrick ntabwo yari yigeze afata mama wa Rosine nk'umunyamugisha, ahubwo yamufataga nk'umukobwa wamurogeye umuhungu kugeza ubwo amwibye umutima we. Uburyo urwango rurakura iyo uhaye umwanya cyane ibintu bihembera urwango muri wowe, nta kabuza urwango rufata indi ntera kandi rukagenga ubuzima bwawe. Ibyo ni byo byari byarabaye kuri mama Patrick abiba urwango mu mutima we. Umunsi warije gusa mama Patrick abura amahoro kubera ko yumvaga yatsinzwe imbere y'umugabo we. Yumvaga ko kuba Rosine yatabawe agakizwa amaboko ye ari igihombo gikomeye, kuko atari yavuye ku izima. Iryo juro yari yatekereza iki ni ikintu cyatuma umwuzukuru we akomererwa n'ubuzima kugeza ubwo nawe yiheba maze arabyuka. Icyo gihe hari mu gitondo ajya kubyutsa Rosine amukanga cyane amubwira ati: nyine karumva karinzwe, yabaga wari uzi ko kuba sogokuru yagutabaye byatumye ubuzima bwawe bujya mu kaga. Ahubwo ikintu nshaka kukubwira muri iki gitondo rero ni kimwe: ujye ku ishuri uzi kuri butahe kare ugateka kuko umukozi ntari bubahari. Ntuze kunzanaho ibyo kuvuga ngo watinze uri kwiga nk'ibisanzwe by'uko korope. Nyirakuru yahise asohoka gusa atari yagera ku muryango Rosine ahita amubwira ati: ariko nyogoko, kuki unyanga? Ubu se urabona nzatsinda ikizamini cya leta kandi mvunika bigeze hano? Nyirakuru mu rurinya wese umurenga, nuko arahindukira afata umwuzukuru w'umutwe amusunikira ku gikuta. Yahise asohoka maze Rosine aribwiriza akora ibyo akora vuba, ubundi aritegura ajya ku ishuri. Uwo munsi yize umutima utari hamwe atekereza ibintu nyirakuru yamubwiye, maze akababazwa n'uko ari buze gutaha atiganye n'abandi ku mugoroba. Nyirakuru aho yari ari mu rugo yahise ashaka impamvu yirukana umukozi ahita amuhana amafaranga yaramusigayemo. Rosine ku mugoroba yahise ataha atiganye n'abandi ahubwo ajya guteka. Yatunguwe no gusanga umukozi bamwirukanye, noneho ahita abona ko ibintu bigiye kumukomerera. Ibyo byose nubwo byamubagaho, yibukaga amagambo nyina yamubwiye ajya kuza kwa nyirakuru bikarushaho kumukomeza. Mbere yuko aryama nijoro yarabanje asubiramo amasomo ari nasinzira. Iminsi yakomeje kwicuma, Rosine abayeho ubwo buzima ari nako asatira igihe cyo gukora ikizamini gisoza amashuri abanza. Umunsi umwe ari kuwa gatanu, Patrick yahamagaye nyina ngo amubaze amakuru ye ndetse n'ay'umwana we. Patrick yabajije nyina ati: mama murakomeye, rwose akazi karamperanye, mburu bwababaza amakuru, umeze mute se? Tumeze neza mwana wa. Nibazaga impamvu mwatwanze mutakidusubirikanya bira, kumbe nta kazi kaguheranye. Amakuru y'umukazana wanjye se? Umukazana wawe araho, gusa kumbuye umwana we byo gupfa. Rosine ameze ate? Rosine ameze neza pe, ni umwana mbona w'umunyamurava kandi wubaha cyane. Uretse ko ari n'umuhanga mu ishuri, ndizera neza ntashidikanya ko azatsinda ikizamini cya leta kandi ku manota ashimishije. Yo, ibyo bintu biranshimishije cyane. Ubundi nari mbizi ko nitumuzanaho hafi y'ikigo aribwo imyigire ye izarushaho kugenda neza. Ahubwo turi gutekereza kubasura muri iyi weekend kugira ngo turebe naho imyigire ya Rosine igeze. Ndakeka mwese muzaba muhari nta gahunda zindi mufite. Twaza nk'ejo kuwa gatandatu. Mama Patrick yaratekereje yumva umunsi ukurikiyeho yari kugira gahunda, gusa aribaza abona umukazana we n'umuhungu we baje adahari. Rosine ashobora kubabwira byose bibakorerwa. Yahise asubika iyo gahunda maze abwira umuhungu we ati:
Mwana wa, rwose ikaze urarihorana iwanyu. Murisanga rwose. Twese tuzaba duhari ndetse na so ndakeka nta yindi gahunda afite. Rwose tuzabagera mu masaha ya nyuma ya saa sita. Ntubibwire Rosine kuko dushaka kuzamutungura. Patrick yasezeye nyina, nuko nyina ahita yumva ibikuba biramukurutse. Yatangiye guhangayika cyane kuko uyu mwana we amenye ukuntu afata umwuzukuru we nabi atari kuzigira mubabarira. Yesu ajya gushaka Rosine, gusa ahita yibuka ko yagiye ku ishuri aramutegereza. Rosine yabaye agitaha atungurwa no kubona nyirakuru ari mu mirimo yajyaga akora buri mugoroba. Nyirakuru akimubona Yesu aza aramusuhuza, nuko amusaba ko yajya kurya noneho agahita asubira mu masomo ye. Rosine byaramutunguye gusa akora nk'uko nyirakuru yabimubwiye. Nyirakuru asohoje imirimo ye, Yesu asanga Rosine aho yari ari kwigira, nuko aramubwira ati: umwuzukuru wanjye rero ejo ababyeyi bawe bazaza kugusura, ushobora kubabona ugahita ugira amarangamutima bigatuma ubabwira ubuzima ubayemo hano. Mwana wanjye, ndagira ngo uzababwire ko meze neza kandi amasomo yawe agenda neza, nanjye ntabwo nzongera gutuma ubuzima bugukomerera. Cyangwa uhitemo kuzababwira uko ngufata noneho nkakunyomoza ntibakwizere, noneho nyuma nkarushaho kugufata nabi. Icyiza rero ni uko wazaryumaho, kuko nibyo byiza kuri wowe. Turabyemeranywe ko uzababwira ko meze neza. Rosine yarikirije azamura umutwe, nuko nyirakuru arasohoka. Nyumva akadomorwa. Ku munsi ukurikiyeho, Adine na Patrick biteguye kujya gusura iwabo wa Patrick. Barahagera basanga bose bahari, nuko Adine yiruka ajya guhobera umwana we. Amarangamutima yaramurenze, atangira gukora ku matama no ku bitugu by'umwana we, abona yarananutse ahita amubaza ati: mwana wa, usigaye wiga cyane ku buryo unanuka bigeze hano? Rosine yarebye gusubiza nyina buri cyo asubiza, nuko nyirabukwe ahita avuga ati: rwose uwo mwuzukuru wanjye yita ku nshingano ze kandi mbona ari umunyamurava. Nkurikije uko yiga ntabwo byabura kumunanura pe. Rosine yumvise nyirakuru ari kumuvugiraho ahita aturikarira, nuko nyina yaberwa ibibaye ku mwana we. Patrick yahise azahobera umwana we, nuko amufata ku matama amubaza impamvu arira. Nyirakuru yaradagazwa agira ubwoba kuko yari azi ko Rosine agiye kubivuga, maze Rosine ahita abwira ababyeyi be ati: papa, mama, mwatinze kunsura, nari mbakumbuye cyane. Ababyeyi b'impuhwe zarabije bahita bamuhobirira rimwe, maze mama Patrick we ahita yinjira mu cyumba ajya kureba umugabo nawe araza asuhuza umuhungu we n'umukazana we. Byarabyishimo muri ako kanya, nuko mama Patrick ahita yongorera Aline amusaba ko yagira utuntu aza kumufasha. Bahise batangira gutegura ameza, gusa Aline yakwitegereza nyirabukwe akumva yatunguwe cyane. Yabonaga yarahindutse kandi asigaye agira umutima mwiza cyane. Yesu atangira kwizera amagambo mama we n'umugabo we bamubwiye mbere y'uko yohereza umwana we, ko bidakunze kubaho ko umuntu yakwanga umwuzukuru we kandi abara amaraso ye. Kubona nyirakuru ameze atyo ari n'ibyamuzaniye ibyishimo, nuko ahita atangira kwizera ko umwana we yiga neza kandi atekanye. Nyuma y'ibyo byose, Aline yaganirije umwana we gusa abona ntiyishimye. Rosine yabwiye nyina ko ameze neza nk'uko nyirakuru yabimubwiraga, gusa Aline yumva guhita abyizera biri kumugora. Byabaye nk'urenzaho yongera gusaba umwana we kugira umurava ndetse no gushyira imbaraga mu masomo ye. Nyuma y'uwo munsi, nyirakuru wa Rosine yamusubije mu buzima yaramenyereye bwo kumuvunisha kandi akimwa umwanya wo kwiga. Gusa icyo gihe cyo nta mirimo myinshi yamukoreshaga ku mugoroba. Mwarimu wa Rosine yaramaze kujya abona ko Rosine imitsindire ye yagiye hasi, nuko abajije Rosine abigira ibanga abishya mwarimu ko aba yize cyane ariko nawe akabona atsindwa. Mwarimu ntabwo yahise abyizera kuko yizeraga mu bushobozi Rosine yari afite. Mwarimu yahise afata umwanzuro ajya gusura kwa nyirakuru wa Rosine. Gusa ahageze afungurirwa na sekuru aramwibwira, nuko ahabwa ikaze muri salo batangira kuganira. Mwarimu ati: rwose biranshimishije kuba munyakiranye ubwuzu. Se wa Patrick ati: oya, si ngombwa ko dushimira kuko ahubwo ari iby'agaciro
kuba umurisi w'umwuzukuru wacu adusuye hano mu rugo. Maze umwarimu aravuga ati ubundi niko bidakunda kubaho bitewe n'umwanya muke umuntu aba afite, gusa twese abarimu tuba dusabwe gusura ababyeyi b'abana bacu dufatanyije kurera kugira ngo turebere hamwe icyafasha umwana bityo akiga neza kandi akabaho neza. Papa Patrick ati rwose ni ibintu byiza cyane kandi ndabikunze. Uruzine se mubona ari ku kigero kingana iki ku buryo kino kizamini kiri mu minsi iri imbere azagitsinda neza? Ahanini nkamwe muhamuza ubushobozi bw'umwana muhita mumenya ishusho rusange yuko ibintu bizagenda. Mwarimu ati rwose mvuze ko Rosine ari mu bana nagize abo bahanga kugeza ubu ntabwo naba mbeshye. Namubonye akura kandi namubereye mwarimu guhera mu myaka yo hasi. Umwuzukuru wanyu ni umuhanga pe, gusa muri iyi minsi mbona hari ikibazo mu mitsindire ye igenda igabanuka aho kugira ngo yiyongere. Akimara kuvuga atyo nyirakuru wa Rosine yahise aza nuko asuhuzanya ubwuzu umwarimu wa Rosine ndetse amwifuriza ikazi. Papa Patrick yabwiye umugore we umushyitsi bafite nuko mama Patrick biramubabaza ariko arenzaho ariyumanganya. Se wa Patrick yahise asaba mwarimu ko yakomeza kumubwira ibijyanye n'imyigire y'umwuzukuru we ndetse n'imitsindire ye. Nuko mwarimu aramubwira ati nkuko nabivugaga nyine hamwe nk'abarera Rosine mukwiye gufatanya natwe kugira ngo tumenye igituma imitsindire ya Rosine ijya hasi. Hari impamvu nyinshi zituma umwana atangira gusubira inyuma kandi ari umuhanga, harimo no gukoreshwa imirimo myinshi akabura akanya ko gusubira mu masomo, gufatwa nabi bigatuma atakaza ubushake bwo kwiga ndetse no kudahabwa umwanya wo kuruhuka no gukina. Ibyo rero tubifatanyije umwana yatsinda neza. Rero Rosine kuko ari umuhanga twarushaho kumuha ibyo byose maze tukareba intsinzi ye. Mwarimu yagize arasezera baramwerekeza, noneho mu kugaruka nyirakuru wa Patrick abwira umugabo we ati ariko abarimu bo uko bigeze babamenya nka buriya baje gukora iki? Se wa Patrick yahise ahagarara nuko abwira umugore we ati ariko mama Patrick buriya ntabwo bihagije. Ibiki se? Ndakubaza uko watoteje umwuzukuru wawe ukamubuza amahoro akabuzwa kwiga akaba ageze ahatsindwa kandi ubona hasigaye ibyumweru bibiri ngo akore ikizamini cya leta. Urabona bidahagije ko ari cyo gihe ngo ubere ku mwuzukuru wawe urukundo? Ariko se ni gute ntamworohereje? Imirimo yo ku mugoroba ntayagikora. Ndagira ngo wongere ushake umukozi kuko nta cyitwa umurimo umwuzukuru wanjye azongere gukora muri ruriya rugo. Ndagusabye kandi ndakunda gutegetse guhera uyu munsi ngiye kumubera umurinzi, ngiye kujya yiga mpari kandi ngiye gufata konje kugeza igihe azakorera ikizamini cya leta. Wajye ugira impuhwe kuko mubyeyi. Se wa Patrick yatangiye gushyira mu bikorwa ibyo yari yabwiye umugore we. Nubwo yari hasigaye igihe gito kugira ngo Rosine akore ikizamini cya leta, ariko icyo gihe yakizemo neza kandi yitabweho cyane na sekuru. Amaze gukora ikizamini cya leta yise yitegura kujya iwabo kuko si we wari urose asoza amashuri abanza. Yari afite ibyishimo byinshi kuko aragiye gusubira mu mahoro ndetse no mu rukundo rw'ababyeyi be. Akiri muri iyo myiteguro sekuru yahise amusanga, nuko amwitegereje ukuntu yishimiye kugenda ahita amubaza ati ese mwana waba uzagaruka kudusura? Rosine amusubizanyije ibyishimo agira ati sogoko ntibibaho, ntabwo nzagaruka hano. Ngaho umwana arahiye ko atazagaruka ku babyeyi basi. Ibikomere abavanye se bizamugwa amahoro naho ubutaha. Ngaho umwana arahiye ko atazagaruka ku babyeyi basi. Ibikomere abavanye se bizamugwa amahoro naho ubutaha. Icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Samuel Dushimimana, kinononsorwa na Dominique Kubwayo, yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicwe n'irungu.